I owe you an apology for. Ngomba kugusaba imbabazi kubwo. I owe you. To owe someone ni igihe umubereyemo ikintu, umufitiye ikintu. Urugero, mufitiye ibihumbi icumi, I can say I owe you 10,000. Mufitiye ibihumbi icumi cyangwa se nkugomba ibihumbi icumi. I owe you 10,000. To owe ni kufitiye umuntu ikintu. Iyo good morning, good afternoon, good evening, ladies and gentlemen. This is Learning Fast, and Kuri Igavua Icyongereza. We teach you in a way that helps you learn and start speak the English you are learning. Tukwigisha mu buryo wiga, ugatangira kuvuga Icyongereza uri kwiga. Today we are going to learn the way to apologize. Uyu munsi tugiye kuba twakwiga uko wasaba imbabazi. This is something that we need to do in our daily lives. Iki ni ikintu dukenera kuba twakora mu buzima bwacu bwa buri munsi. We make mistakes and we want to apologize for what we've done. Dukora amakosa tugakina kuba twasaba imbabazi ku byo twakoze. And there are some phrases that you need to know to ask forgiveness. Hari interuro ukeneye kuba wamenya kugira ngo ube wasaba imbabazi. And we are going to learn those phrases. Uyu munsi izo nteruro nizo tugiye kuba twakwiga. I will teach you the way to apologize and give you two sentences. Ndibuze kukwigisha uburyo gusaba imbabazi buri buryo nkwigishije, ndaza kuguriza interuro ebyiri wakwifashisha. I hope you are ready for today's lesson. Nizere ko witeguye kwiga isomo ry'uyu munsi. Now, if you are in USA, Canada, Europe, or any part of the world, and you feel like you want to learn English, uri muri America, muri Canada, muri Europe, ukaba wifuza kwicyongereza, even if you want to learn from zero, niyo waba ugiye kwiga uhereye kuri zero, we can teach you. Twakwigisha. How? Gute? We can teach you via Zoom. Twakwigisha kuri Zoom. We have wonderful lessons just waiting for you. You might be the next person to be speaking English confidently and fluently. Ushaka ari umuntu ugiye kuzajya uvuga icyongereza udategwa ndetse nanone wifitiye icyizere. Now, let's learn this lesson and I believe you are going to start to use what you've learned. Nizeye yuko uri buze gutangira gukoresha ibyo turi buze kuba twize. Reka nkwibutse. You don't need to memorize all these ways of apologizing. Ntabwo ni ngombwa ngo uburyo bwose ubufate mu mutwe, but at least you need to know some. Ariko byibuze umenye bumwe muri ubwo buryo ku buryo ushobora no kuwabukoresha. That will help you. Ibyo bizagufasha. Without further ado, let's dive into today's lesson. Tutize ibyo magambo noneho reka twinjire mu isomo. You must. Let's do this. Now, hari interuro dusanzwe tumenyereye cyane cyane ivuga ngo I'm sorry. Mumbabarire. I'm sorry. But you need to add something. You can say I'm sorry that I say that. Mbabarire ko navuze biriya. I'm sorry that I misbehaved. Mbabarire ko nitwaye nabi. To misbehave no kwitwara nabi. Behave no kwitwara. No, misbehave. Kwitwara nabi. Iyo hagiye hiyo miss iba iri guhakana. Okay? Misbehave. Kwitwara nabi. Nkuko twavuga ngo to understand ni ukumva ikintu ukagisobanukirwa. Misunderstand. None iza yabaye misa. Misunderstand. Iyo bisobanura kumva ikintu nabi. You can even say I'm sorry for my bad language. I'm sorry for my bad language. Mbabarire kuba nakoresheje ururimi rubi cyangwa se navuze amagambo atari meza. Okay, nabivuze nabi. I'm sorry for my bad language. Now, let's see another phrase for asking for an apology. Reka turebe interuro wakoresha usaba imbabazi. I'm sorry, we know that we use it a lot. Now let's see the others.
amusoreti wayikoresha cyane reka turebe ndetse n'izindi you can say please accept my apologies for the delay ndagusabye akira ugusaba imbabazi kwanjye kubwo gukererwa please accept my apologies for the delay or you can say simply accept my apologies ukongeraho icyo ushaka kongeraho please accept my apologies for what I've done ndagusabye ngo umpereze imbabazi kubyo nakoze please accept my apologies for what I've done what I've done cyano kwindura vango what I've done ti igahinduka ra akavuga ati please accept my apologies for what I've done next phrase you can say I apologize from the bottom of my heart I apologize from the bottom of my heart musabye imbabazi mbikuye ku ndiba y'umutima wanjye I apologize from the bottom of my heart they say bottom abazungu cyangwa se abantu abamenyereye icyongereza ti ihinduka ra tukaba bottom I apologize from the bottom of my heart musabye imbabazi mbikuye ku ndiba y'umutima wanjye now nkuko byumva iyi interuro uyikoresha ushaka kugaragaza yuko bikuvuye mu mva mutima okay I apologize from the bottom of my heart uragaragaza yuko you are sincere umva uri kuvugisha ukuri biguturutseho let's see another one next one you can simply say I apologize for disrespecting you I apologize for disrespecting you musabye imbabazi kuba nakubahutse I apologize for disrespecting you respect ni ukubaha disrespect ni ukutubaha I apologize for disrespecting you musabye imbabazi kuba nakubahutse okay I apologize for disrespecting you can even say I apologize for coming late nsabye imbabazi kuba naje nakerewe I apologize for being here late nsabye imbabazi kuba nageze hano nkerewe I ni nko mu kazi shaka kuba ikoresha those are phrases you can use to ask for an apology noneho iyo uri kwicuza hari nk'ikintu cyabaye ukaba wumva wicuza kuba wakoze nabi you can say I regret to have done that ndicuza kuba rwose nakoze biriya I regret to have done that I regret to have done that ndicuza kuba nakoze biriya cyangwa ukaba wanavuga ngo I regret for insulting you ndikwicuza kuba naragututse to insult bisobanura gutuka I regret for insulting you ndicuza kuba naragututse okay cyangwa ndicuza kuba ngututse I regret for insulting you let's see another one sometimes you want to be humble ushaka guca bugufi ugaragaza yuko uciye bugufi ushaka kwavuga ngo forgive me for mbabarire kubwo ukaba wakuzaho icyo ushaka kuvuga urugero ushaka kwavuga ngo forgive me for not keeping my promise mbabarire kuba ntarinze isezerano ryanjye cyangwa se ntararinze isezerano ryanjye forgive me for not keeping my promise hari igihe umuntu isezerano nturisohoze then you will say forgive me for not keeping my promise ushobora kuba wavuga ngo I owe you an apology for ngomba kugusaba imbabazi kubwo I owe you to owe someone ni igihe umubereyemo ikintu umufitiye ikintu urugero mufitiye ibihumbi icumi I can say I owe you 10,000 mufitiye ibihumbi icumi cyangwa se nkugomba ibihumbi icumi I owe you 10,000 to owe ni uko ufitiye umuntu ikintu iyo ubyo umuntu rero ngo I owe you an apology for biravuze ngo ngomba kugusaba imbabazi kubwo ku cyangwa se kubera ikintu runaka I owe you an apology you can say I owe you an apology for not listening to you
ngomba kugusaba imbabazi kuba ntaraguteza amatwi wende giye wangiraga inama. I owe you an apology for not listening to you. Tuvuga listen. Iri jambo T ntabwo tuyivuga, tuvuga listen, listen. I owe you an apology for not listening to you. Ngomba kugusaba imbabazi kuba ntaraguteza amatwi, kuba warangiye inama simbyumve, kuba warambwiye simbyumve. I owe you an apology for not listening to you. Ushobora kuvuga ngo I owe you an apology for my thoughtless comment. Hari nk'abantu bavuga ati teacher wigisha neza ariko kibazo ni byanwa byawe. Then that person can tell me for my thoughtless comment. Bivuze ngo ngomba kugusaba imbabazi kubw'ibyo nakuvuzeho ntatekereje. I owe you an apology for my thoughtless comment. There are some people who just talk whatever comes to mind. Haravuga ibije mutwe gusa, but it's okay with me. Say whatever you like. Ujivuga ibyo wishakiye, sometimes you will be relaxing. Keep relaxing. Okay? Now let's see next one. You can say I feel terrible about. I feel terrible about. Ndumva ntameze neza bitewe n'ikintu runaka. I feel terrible about. Okay? Hari ikintu ukora ukumva ntabwo uri kwiyumva neza, ukumva nawe wiyanze ibyo wakoze ntabwo wagombye kubikora. In that case you're gonna say I feel terrible about what I've said. Ndumva rwose ntameze neza kubyo navuze. I feel terrible for what I've done. Ndumva ntameze neza, ntabwo ndi kwiyumva neza kubera ibyo nakoze. I feel terrible for what I've done. Okay? Vango uri gusaba nk'umuntu imbabazi, umubwira ati I feel terrible for what I've done. Or I feel terrible for what I've said. Ndumva ntameze neza kubyo nakubwiye. Ibyo nakubwiye ntabwo nari nkwiye kuba nabikubwira. Okay? Let's see next phrase that you can use to apologize. Reka turebe indi nteruro wakwifashisha urimo gusaba imbabazi. You can say I apologize sincerely. I apologize sincerely. Nuvuga ngo ugaragaza mukuri rwose nsabye imbabazi. Iyo tuvuze sincerely ivuze truly cyangwa se frankly. Sincerely byose bisobanura mukuri cyangwa se mvugishije ukuri. Okay, sincerely, frankly, truly. Let's see an example. I apologize sincerely for my mistake. Rwose nsabye imbabazi cyane mu by'ukuri ku ikosa ryanjye. I apologize sincerely for my mistake. Another example, because I believe that the more I give you examples, the more you are going to understand what I'm teaching you. Uko nkuwa ingero nyinshi, ibyo bigufasha kumva ibyo ndi kukwigisha. You can say, I apologize sincerely for any confusion I caused. I apologize sincerely for any confusion I caused. Bisobanura ngo nsabye imbabazi ku rujijo rwose rwaba rwabayeho ari njye ubiteye. I apologize sincerely for any confusion I caused. Let's see another one. Reka turebe indi phrase wakwifashisha usaba imbabazi. I apologize sincerely igiye gusa ni tugiye gukurikizaho ivuga ngo I truly. Truly na sincerely byose bisobanura kimwe. Then you say I'm truly for, because nsabye imbabazi kubwo. I'm truly for. Example, you can say I'm truly sorry for any pain I caused you. Agahinda kose naba naraguteje rwose mbisabiye imbabazi. I'm truly sorry for any pain I caused you. I'm truly sorry for any pain I caused you. Another example. I'm truly sorry for inconvenience I caused. I'm truly sorry for inconvenience I caused. Ibitaragenze neza byose naba narateje bisabiye imbabazi. I'm truly sorry for inconvenience I caused. Now let's see another one. Iyo tugezeho nivuga ngo
I want to express my apologies for. I want to express my apologies for. Chaka kugaragaza nchaka gusaba imbabazi cyangwa se kugaragaza yuko ndi gusaba imbabazi kubwo. I want to express my apologies for my behavior. Chaka kugaragaza ko ndi gusaba imbabazi kubwo imyitwarire yanjye. Hari nk'igihe umuntu akwandikira, yakwandikira ukabushaka kumusaba imbabazi, ukamubwira ngo I want to express my apologies for my late response. I want to express my apologies for my late response. Chaka gusaba imbabazi kubwo igisubizo natanze nkerewe. I want to express my apologies for my late response. Let's see another one. Ikurikiye nivuga ngo I'm deeply sorry for. I'm deeply sorry for. Kose nsabye imbabazi byimbitse. Deeply biba bivuze bivuye ku mutima, bivuye imbere. I'm deeply sorry for. Example, I'm deeply sorry for changing the program. Kose ndabisaba imbabazi cyane cyane ariko kuba nahinduye programu. I'm deeply sorry for changing the program. Another example, you can say, I'm deeply sorry for any trouble caused by my kids. Ibyo abana banjye baba bakoze byose bikaba byateje ibibazo mbisaba imbabazi. I'm deeply sorry for any trouble caused by my kids. Hari indi ivuga ngo I realize I was wrong. Namenye ko nari nibese ntabwo nari mukuri. I realize I was wrong and I'm sorry for. Urugero, I realize I was wrong and I'm sorry for misunderstanding. None nsabye imbabazi kuba nabyumvise nabi. I realize I was wrong and I'm sorry for my misunderstanding. Another example, I realize I was wrong and I'm sorry. Namenye yuko ntari mukuri. And I'm sorry for not being there for you. Kuba ntarahakubereye, kuba ntaragutabaye, kuba ntarabanye nawe mu bibazo. You can say, I'm sorry if I upset you with my comment. Mbabarira ibyo navuze niba byarakubabaje. I'm sorry if I upset you with my comment. To upset bisobanura kurakaza, kubabaza. I'm sorry if I upset you with my comment. Notice, pay attention, I'm saying upset you. T na yo ndi guhita mbifatanya nkavuga ngo I'm sorry if I upset you with my comment. Another example, you can say I'm sorry if I upset you by not attending the event. I'm sorry if I upset you by not attending the event. Tuvuga event, na wari event. Most Rwandans bavuga ngo event, ariko ntabwo ari event, ni event, okay? I'm sorry if I upset you by not attending the event. And iyo dukurikije nivuga ngo I didn't mean to hurt you, ntabwo nari mbigambiriye kuba nakubabaza. I didn't mean to hurt you with my words, sinari ngambiriye kukubabaza n'amagambo yanjye. I didn't mean to hurt you with my words. Cyangwa se, I didn't mean to hurt you with my actions. Sinari ngambiriye kuba nakubabaza n'ibikorwa byanjye. Cyangwa se ibyo nakoze, ntabwo nari mfite gahunda yo kuba nakubabaza. I didn't mean to hurt you with my words. Or I didn't mean to hurt you with my actions. Let's see next way you can use to apologize. Reka turebe ubundi buryo wakoresha usaba imbabazi. Next is, please forgive my mistake. Ndagusabye mbabarire ikosa ryanjye. Please forgive my mistake in forgetting your birthday. Mbabarire ikosa ryanjye kuba nibagiwe birthday yawe. Please forgive my mistake in forgetting your birthday. Let's say another example. You can say, please forgive my mistake in overlooking your contribution. Hari igihe abantu bashobora kuba bari kutwera amafaranga menshi cyane, undi akaguha bitanu ukabisuzugura. Ariko nyuma ukamusaba imbabazi wibutse yuko nawe kugira ngo abone ibyo byamugoye. Ukaba wavuga ngo please forgive my mistake, umbabarire ikosa ryanjye
in overlooking your contribution. To overlook niho kurenza imboni nubyiteho. Okay, that is to overlook. Please forgive my mistake in overlooking your contribution. Contribution ibyo twita umusanzu. Okay? A support uri gutanga uri gumuntu, that is contribution. Ikurikiyeho nivuga ngo I take full responsibility. Rwose ndemera izi ibi byagenze nabi ninge biriho. I take full responsibility. Example. Shura kwavuga ngo I take full responsibility for the error in the report. Ikosa riri muri raporo mwarimbaraho. I take full responsibility. I take full responsibility for the error in the report. Next phrase. I take full responsibility for everything broken. Ikintu cyose cyamenetse ibyo ninge mwabibaraho. I take full responsibility for anything broken. Let's see another way to apologize. Reka turebe ubundi buryo wakoresha usaba imbabazi. You can say, I understand how my actions may have affected you. I understand how my actions may have affected you. Gose ndumva uburyo ibikorwa byanjye bishobora kuba byarakugizeho ingaruka. And I apologize. Ndetse kubw'ibyo nsabye imbabazi. I understand how my actions may have affected you and I apologize. Just wanavuga ngo I understand how my words may have hurt you. Bose ndumva uburyo amagambo yanjye ashobora kuba yarakubabaje. Ndabyumva. I understand how my words might have hurt you and I apologize. Ndetse kubw'ibyo nsabye imbabazi. None ushaka kwisubiraho uravuga ngo I promise to do better in the future. Icyo gihe uri gutanga isezerano ry'uko uzikosora, but nyine wanakoze ikosa ariko ushaka gutanga isezerano ry'uko no uzabitunganya. I promise to do better in the future. I promise to do better in the future. Another example. Indi nagiye gusa niyo wavuga ngo I promise to be more attentive next time. Ndagusezeranya yuko ubutaha noneho nzatega amatwi. I promise to be attentive next time. Cyangwa ukaba unavuga ngo I promise to be more productive next time. Okay, ndagusezeranya yuko ubutaha noneho nzatanga umusaruro. I promise to be more productive next time. Iya nyuma wakoresha uri gusaba imbabazi wavuga ngo is there anything I can do to make it up to you? Is there anything I can do to make it up to you? Is there anything I can do to make it up to you? Ese hari icyo nakora kugira ngo mbe nakosora amakosa? Is there anything I can do to make it up to you? Hari icyo nakora ngo ibyo nakosheje mbe nabikosora? Nanone iyi nteruro ushobora no kuba wayivuga mu bundi buryo ukaba wavuga ngo is there anything I can do to make things right? Hari icyo nakora ngo ibintu mbikosore. Is there anything I can do to make things right? Now, to end the lesson, I want to ask you, is there anything I can do to make it better? Now, this is the end of the lesson today. If you want to learn more lessons on this channel, click here. We love you so much. Keep learning. Keep growing. See you next time.